igihe cyose ntushaka kwibariza uyu watanze amafaranga yatanze mu buhe buryo reka ngusobanurire ubu reka nangize yaramugurije yaramuhaye ngo bakorane bizinesi byagenze gute reka ngusubize muri aya magambo kingi jemusi yamagaye umugabo ati umuvandimwe nafunguye aka bizinesi ariko ndabona uruganda ahantu ndi kwerekera ni ukurigurisha narubatse uruganda ruzura nkeneye imodoka yo gutwara akawunga nkeneye ibigori byo gusa nshya nkagira sitoke urumukunyva yego bi yego uko atirise ni wenda ahangaha kugira ngo nderevarinze akazi gakomeze mfite toni mirongo itatu z'imwe iseye urumukunyumva uburyo ntangire gufokisiyona ayo mafaranga ntayo mfite so ndabona icyo nakoze ari ukugurisha iki uru ruganda kunyumva ari kubibwira ande inshuti inshuti ya ati se muvande imwe niba bagera kuva inyungu ku ruganda kuki tutashaka uburyo haboneka andi mafaranga ugakora uraza kubumbwira niba ari ku ishusho niba ari patinashipu niba ari bakoranye cyangwa niba yaramugurije ngomoro aza kubyivandemo rigura komvesasiyo bagiranye noneho aya mafaranga nkayafata kuri banki ntiwicaze uruganda wafungu wubatse ugakora noneho nkazamanuka tukareba icyo gukora gashaka ubyumve inaniyego be ega fata amafaranga wigurisha uruganda kora gura ibyo bikenewe noneho numara gupfunka turareba icyo gukora muyandi magambo ni nko kumuguriza sibyo hari umutaka uziho cyangwa ngira ngo ni mu mibonano cyo gukora gufata no kuguriza umugabo aramanuka amafaranga arayafata ayohereza kingi jemusi yari amwoherereje cyangwa aramwiherereye yari ayamwoherereje yayoherereje incimeri yayohereje icyumweru cyose amakuru mfite buri mu gitondo yoherezaga amafaranga buri mu gitondo yiyoherezaga amafaranga kuko yakoreshaga world limited amafaranga arinda ageraho ashyiramo yose ararangira umugabo aravuga ati imana ishimwe ikintu agiye gukora ubwo nzamanuka ndeba urwo ruganda ndeba niba twakorana cyangwa se umuvandimwe nibona bidashoboka gukorana agira ati amusubiza amafaranga ye ntibise amafaranga ya banki njye banki si nziza z'ukubyumvikana ndakumva rwose ubwo yari ategereje igihe kibaye kirekire umugabo abona bidakunda ikintu yakoze yafashe inzira yurira indege azi kigali ntigiki itakunze si yarabanje yaraje ntigeze azana ngo nikombyine itakunze umugabo igihe cyageze ategereza igihe kigeze yurira indege azi kigali mubare imwe ko hashyize igihe kirekire imikorere imeze iteye unyumve kandi yarabuze nk'iyo ko yaba uhereje amafaranga noneho akazaza zaje kureba imikorere yabajije mbere yari aramanutse egera i kigali yego atima ikorera imiziti ufite umwana urafashe amafaranga yaje kureba umuvandimwe imikorere imiziti uramo kunyumva kingi jemusi ati imuvandimwe rero ubu umugabo ikintu yihutiye yagiye gusura uruganda ahasanga bosiko umuzamu yego yagiye gusura uruganda atabanje kubwira kingi jemusi yarajyanye yafashe kingi jemusi igihe umugezeyo yagiye kumwereka uruganda ahageze kingi jya umusatiriro w'umuvandimwe ndabanza gusaba imbabazi amafaranga wanyoherereje yasanze mfite ibibazo narayikeneje noneho si ibyo ngibyo byabaye muhuhe mwaka bibiri na makumyabiri na rimwe buri noneho si amafaranga undi yabonye rya ndavuga ibyo bibiri na makumyabiri na rimwe mu hashize mu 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 bibiri na makumyabiri na kabiri ndaza kureba ahantu nabyanditse nibwo umugabo yamanutse urumva iyo yaje amafaranga muri makumyabiri na biririmo yamanuka muri makumyabiri na kabiri ndaza kureba yamanutse bibiri na makumyabiri na kabiri mu mpera z'ubuzima makumyabiri na rimwe cyangwa makumyabiri na makumyabiri na kabiri kunyumva niyo mpamvu niba undi kuyivuga nyir'ubwo itagomba kuyivugira ni ukuri pe ayivugiye kuko hashobora kuba ari uyu nguyu atari kuvuga neza noneho ntabyo pe ibi n'ubwo bifite n'inyandiko ibyinshi nabonye n'inyandiko yabyo nye noneho uyu mutipe ageze i kigali ikintu igemusse aravuga ati muvandimwe rero amafaranga nayo yakoresheje reka yasanze nke ndayakoresha ariko hari purani iburyo nagusubiza amafaranga yawe yarakoresheje muke muri gahunda ze zindi zitandukanye n'uruganda nta nayo nduhari yashyize ku ruganda umugabo akubitwa n'inkuba ati amafaranga ya banki washyize mu zindi gahunda zawe none hanyuma nkabigenza ane kinga jemusa buri kintu cyo kumubwira umugabo akavuga ati none dukore kinga jemusa aravuga ati urumva uruganda narugurisha kuko urufite ako gaciro noneho ukagusubiza amafaranga yawe umugabo ati woya ese ikibazo kiri ihehe kiri ibihehe kuko inyemezo aramutse agurishije uruganda akamusubiza amafaranga ye ni ibintu byari bigiye gutwara igihe gushyira uruganda ku isoko kugira ngo igihe ruzagurishirizwa ni ibintu byari gutwara igihe kirekire isoko nubwo rwishyiraho kwishyura imana nyine ikibazo nyine ni kimwe kubera ko ndabyemera kova uyu umuhungu ushobora kumushyigikira bakamuvugira ukaba anamufasha rwose nanjye ndabyemera ko buri wese afite ibibazo umuntu yabashobora kumufasha ahubwo ikibazo kirimo ni uko hari ibintu nk'iyo nkwakekwa ntabwo niba ubihamya ijana ku ijana konge ntabwo nigeze mbogara nawe si ibyo ariko nk'iyo nk'iyo atari nk'iyo ukuri urugero urugero nk'uko nawe urwo ruganda yaruzi aruzi nda mbere runakora runahomba n'inyuma y'uko bitangiye guhomba rurabizi nuko abizi ngendagakeya ndabizi arabizi azikora amafaranga yasanze ndeka gusurana usura ndabizi ndakuzi ngo turaziranye uvuga rimwe nkumva kabiri mayifurendi kuri ni ikintu kimwe ikintu ujyoye ngo uzi ko zeru aruganda ntabwo ubakoze kabiri ararufunga turabyemeranya umugabo yohereza amafaranga yohereje amafaranga uruganda rudakora agarutse areba ko uruganda aje kureba niba uruganda rukora asanga uruganda ntirukora ndetse n'amafaranga yatangiwe ntibyigeze bikorwa yaba iyo modoka ntiyaguzwe yaba ayo masitoki agomba kurwara ntibyakozwe kuruganda ntibyakozwe kuruganda ntibyakozwe kuruganda ntibyakozwe kuruganda ntibyakozwe kuruganda ndareka ko byari uri uyu mugabo ageze i kigali abonye ibintu bigenzi kwabwira kingi jemusi za purani bi none se James kugira ngo ugurishe uruganda waretse ko uruganda rufite buri kimwe tukagerageza ahubwo tukagura ibigori tukareba rero aho gukora byakunda niba ikibazo ari amafaranga yo kugura ibigori ubwo kingi jemusi nabwo ko afite hiyasi yari yaraguze urukunyumva hari hiyasi yari yaraguze aramubwira ati tukagura ibyo bigori umugabo aramubwira ati oke si mfite ikintu nakora cyakwigize amafaranga uretse gukora amafaranga akaboneka kandi uramvira kugira ngo unyishyure byasabe iki kubanza kuzagurisha uruganda ariko niba hari ubundi buryo kuko udakora uruganda rukinjiza bashyihe nka bapatana ugeze ngwamvaho aho kuba patana byaziye nkagerageza nabona uruganda rukora bishoboka ko rushobora gukora tukagira patanishifu amafaranga noneho tugakora imvesitimenti ayo mafaranga akajya mu ruganda ugeze ngwamviye ikintu igihe musaraba tugahita wagerageza ukareba umugabo aguriza miliyoni eshanu mushikiwe akora sitoke azana abakozi atangira gukora nyuma yaho amaze kubara iza taranti miriyoni eyi agerageje biranga ugomba kuba yari kugerageza uburyo yabona ngo nuba banki yaritangiye kumutega amaso nyine yari nyuma yaho amaze kuba ubona ko kingi jemusi yamuhaye iza taranti miliyoni yaragiye yongera guza ayandi nyuma y'uko kingi jemusi yamuhaye egisikwise y'ubu

noneho ubwo aho ngaho urumva ko umugabo ari bwo yaraporopoje iki twiki uko bakorana yego ingigihe muto aravuga ati mfite ibindi ndimo wowe wagerageza yego urumva ko umugabo nibwo yafashe abakozi aragerageza ku ruganda atangira gusuka ibigori nta kintu na kimwe cyavuyemo twumvikane neza aho ngaho yari amaze kongera mo icyo gihe miliyoni eshanu iyongera kuri zandi mirongo itatu yari yatanze yego yashyize ku gute yashyizemo gute we yageze i kigali asanga kingi jemusi amafaranga yari yariye arangije arangije se none ni iki nakora kingi jemusi kugira ngo ntaza kwisanga mu nama ntafite amafaranga yo kwishyura banki aho ngaho nibwo kingi jemusi unyumve neza uyu mugabo ajya gukora mu ruganda ubyumve neza mwabantu abant u mugabo agiye gukora mu ruganda aziko zatanti milioni zitagiyemo wajyanyemo mu miliyoni eshanu urakoze cyane nikurbaz kmatsko mfite izo miliyoni eshanu transaction yaz yazishyizemo gute yagiye nka shef des operatio urakoze cyane yabwiye kingi cyemusa aravuga ati nge ndi ikindangaje imbere uko banki batangurishiriza imitungo mfite cyangwa bakayagira ni iki nakora kugira ngo amafaranga ibyo kumvamva uzamane ugurisha uruganda ubone kuba amafaranga ntabwo bikunda nakora iki kugira ngo mboneho ikamu yo kwishyura banki aka kanya ikintu yakoze kingi jemusi umugabo yaravuze se n'ururimi uruganda ruhari ukaba umbwira ko impamvu tutakora utakora kugira ngo mbone amafaranga ari uko udafite kapitari yo kugura ibigori kugira ngo dushyiraboneke kawunga

mwibuke yarafite hiyasi amuha hiyasi iyo hiyasi yagiye kuyitwara moteri igongamoteri moteri umugabo afata miliyoni akoresha hiyasi y'uruganda iyo hiyasi kingi jemusi yaramuhaye ngo wagerageze ibyananiye kingi jemusi ku ruganda umugabo agerageza yaboneye aho gukora byakunda moteri arabikora umugabo agerageje ku ruganda abona ntibikunda umugabo yaragiye akora operasiyo y'uruganda yarabuze ati niba aravuga ati reka tugerageze turebe aho ngaho niho niho uyu mugabo yazanye kagati uvuga ngo habaye patenashipu ugerageze wumve noneho mo abwira ati ingegemusi ingegemusi ibi bintu kuti ntabwo bikunda uru ni rwo rugana ntabwo biga nk'ibi none se none se uwo mugabo uretse gato abwira ati ingegemusi reka kunsi dukore iki ingegemusi arambwira ati erega naragere reka tugurishe uruganda nk'amafaranga yawe utaha usubira iwanyu unyumvira unyumve nani ndakumva unyumvi umugabo aravuga ati si urwo ruganda uzategereza ngo ugurishe ura nyishyura ute kingi jya muse uru ruganda ntabwo wazayugurisha ngo ubone kunyishyura reka ngiye ngo uhereze arangirimenti basi urukunyu mva mpamvu amafaranga umbwirwa nyishura ngo icyo nkeneye ni uko nishyura banki kingi jya muse ati nzarengwa uhereze ibihumbi magana ane ku kwezi umugabo aramubwira ati magana ane ntibyakunda kuko kuri banki ati lisite ayo nakwishyura yajya kugeraho muri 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 swedeni nkishyura banki umpaye magana atandatu mpa magana atandatu buri kwezi amahoro ahinde urukunda imva kingi jemusin ngo urabona ngo niki niki aragenda bihera ubwo ayo mafaranga ntigeze ayohereza muri make yanze yanze ko yagurisha uruganda ngo bamusubize amafaranga ye yanga ayo magana ane

gutemirongo mirongo itatu n'eshanu mirongo itatu ya mbere kunyumva yamwoherereje ahangaha gusobanura hari mirongo itatu ya mbere ni eshanu yashyize muri ntuzo noneho izi zibona byose bigapfa uyu mugabo uri ukumva umugabo ubwo wabyumvise nawe ahangaha turaza kumenya neza ntabyumvise byose reka ariko se ubundi uwaza kugira urukumva ibingibi ntekereza ko nyine uba uba uhita bizadufasha wowewe yagamenya wajya neza turamaze kuvuga na kinga jemusi sinzabiwe uburyo byawe ubwo uragira ngo ni ngo wajye kwibarishwa tumaze kuvugana na kingi jemusi n'umuryamyeho yewe uyunguyu yego bihari nawe njabo amakuru nayo afite none kingi jemusi cyangwa se cyangwa se ingo yego none tumaze kuvugana nawe n'abantu twigenda hano ibyo byo kuzakundaga imitego nabazi nk'ukavuka mwenyine ubwitaza kubyivugira uretse gato arekoshaha umutse ndi kubabwira ngo ikingiki yego ubyumve yego bih ubyumve neza kingi jemusi ikintu yakoze yari manganyije uyu mugabo unyumve neza afata ya ya tagisi yayihiyazi arayigurisha amuhereza miliyoni amuhuma miliyoni enye urumokunyu mva urumukunyega amatwi ndi rwose amuhuma miliyoni enye umugabo aragenda amuhaye aranje imitwe agomba kuba magana atandatu urumokunyu mva ndi kumva rwose umugabo atanye miliyoni enye atanye miliyoni enye kinga ijya aragenda aragaramama apumba arayamanika umugabo aravuga ati wa mugabo ibye twumvikane ko ntabyo ukora urimo kuyumva kinga ijya gusa shira gati mu ryinyo yumvaga miliyoni enye bihagije nkumva ikintu kibabaje umugabo yaragarutse aravuga ati wa mugabo ibintu nkorera ntabwo ari iby'umuvandimwe uri igitangazura mutwe ajya muri rib kingi jyamusanga tukantwara muri rib shah wumve urumva yaramubeshye ko azohereza amafaranga yo kwishyura banke umugabo reka da akamushyiragiza yawe mpamagare akamuzunguriza umutwe nubwo ibingibi buriya nta gihe ndi kusuranusura ibi biganiro cyangwa se utekereza ko ndikiwe reba ntabwo ndi bubaha amakuru nk'uko bikwiye kuko ntabwo ndahangaha nkanyira ikibazo murabizi ngiye ko najya mvugira umuntu nyir'ubwite ntegamatwi ijabo ubwite inyuma y'icyunamazabibiri muzi nta kibazo niyo mpamvu ugenda abikoze ubwede urimo kuduha akawonjo ndi ndikubaha akawonjoro byinshi ndi kugoreka ku buryo ntashaka we wibwiye gubina abazi ndikubigoreka mbishaka kugira ngo nyire ubwisungane ko ibintu gatunda byose yababwiye yagoreka agatari byo ndakuzi ndakuzi nsinkuzi ntituziranye wari umaze akaba kuri iyi mihanda wa munyamatikuwe nturumuntu wakenera injyemo nsinkuzi ndabazishamaranya namwe igihe kirekire ndabazimwebwe urahangahe rero nguje kuvugira umusangirangendo yewe umusangira ni igisambu so jabo uyu mugabo abageze muri ribu uri kunyumva King James yiyandikira ko agomba kwishyura miliyoni zisigaye uyu mugabo uri kunyumva umugabo aragenda kingi James ati ukajya kuri rib uzayabona wiyishyure kuya King James nibwo yahinduye uri kunyumva ati atibirahindutse tugomba kujya mu nkiko tugasangira igihombo cy'uruganda burya nta n'ubwo wampaye amafaranga w'abwo wari umu patena buri bizinesi patena akoresheje kwapfa undi yagiye mu ruganda akarwoperetinga icyo gihe gitoya kandi ko ari ukugira ngo ubone amafaranga yo kwishyura banki urwo ruganda ntirubaho impamvu kigemusi yarukoresheje iminsi kubumvikanya kigemusi mpamvu nshaka kurugurisha iminsi mikeya kirufungura yakoze yaje gusanga bitavamo ariyo mpamvu n'amafaranga umugabo yamwoherereje yatinye kuyashyira mu ruganda kuko yari yaje gusanga ariyo ari ubuferi ntabwo idakunda urumva ko nyuma yego so ahangaha rero mwabantu mwe ibintu biba kurusha ibindi byanambabaje kurusha ibindi ibi bintu byose kugenda gutyo kingi jemusaga asanga adashobora kwishyuriza miliyoni atayafite wenda cyangwa ashatse kubiriganya yarangiza uyu mugabo akaba ari kumutsindagira kuba umufatanyabikorwa bagomba gusangira igihombo urimo kunyumva akibagirwa ko afite inyandiko yo muri rib igaragaza kingi jemusaga ko agomba kwishyura amafaranga y'uyu mugabo yaranabyandikiye uyu mugabo avuga ati ndemera kwishyura amafaranga yawe wanyoherereje uri kunyumva ibindi rero banyarwanda banyarwandakazi ni mureke nyir'ubwite nyuma y'icyunamo azaza ahangaha abivimuzi inkuru barirarira tuba guhita ifata ntabwo ariko ngo ntifata amatwi wibuke ko uri kuvuga nka muramu wa kingi jemusi ntabwo ndabishyira hanze ariganjye nakuruye amakuru yose uramwihakanyije abo ariko baragasa icyo akora ukuri uramwihakanye